ni mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu mu murenge wa Nyamyumba mu kagari ka Busoro ubwo muri iki gitondo umuhanda uturukazwe nko kuri Buraserugana mu karere ka Rutsiro kuri Ngora waje gucikamo kabiri nk'uko bisobanurwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace byabaye mu masaha ya saa 12 za mu gitondo abanyeshuri barimo kujya ku ishuri aho umuhanda wasadutsemo kabiri bikaba bitashoboka ko hari icyari cyo cyose cyo kwisiga ishobora kuhanyura yabuze uburyo atambuka akoresha ahantu ku buryo umuhanda wahise ucika ndetse unyuze no muri rigore yari yarakozwe ariko cyane cyane biturutse kuri rwiyemezamirimo wari warakoze umuhanda biba uburangaye kuko abaturage bamaze imyaka itatu batabaza babuze igisubizo ubu ngubu rero uko bihagaze umuhanda buno nta muntu uri kwambuka kuko wacitse nyine amazi rero aturuka mu wundi muhanda bakoze haruguru uturutse ku murenge wa Nyamyumba umanuka werekeza Busoro hari gore bigeze bashyiramo bayayoboreye ahantu hamwe niho hamanutse haciwe umuhanda uhita ucika buriya ni ukuvuga ngo harimo nga metero nga 40 zibujya kuzimu bakomeza bagaragaza ko kuri ubu imigenderanire ndetse n'imihahiranire yahagaze y'utu turere bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo abongere kugenderanira ngo kuko ntihatagira igikorwa inzara mu minsi iri imbere iri buze kuba yabica nuko icya mbere ntabwo turongera kurya ku birayi icyo ni icya mbere icya kabiri nta kugira ngo umuturage azongere kuva ino agere gukorera mu mujyi wa Rubavu ntabwo byashoboka icya gatatu abahinzi niyo twashakaga ibikoresho by'ubuhinzi kongera kubyambutsa aho ngaho kugira ngo bigere ku baturage ntabwo byaba bigishobotse muri make izo mbogamizi tukaba turi kubona ahubwo inzara leta itagize icyo ikora ngo mu munsi umwe cyangwa ibiri ingaruka ku baturage zishobora guhita zitangira bitewe no kubura ibyo kurya bitewe nuko abantu kuba mu rugo batapfa kubura ubu twahagaze muri goma mu rugo mfite n'akamoto ngorana n'akazi k'ubucuruzi imihahirane rero ngayo kuko ngubungubu ntabwo twabonye ukuntu ko tujya mu masoko abagenda mu masoko ndi bagiyeyo abaheze hakurya bariyo nabo hino bariyo ndamigenderanire ihamwe hakurya vuna dorari amamoto karenze gatandatu bari gusubira inyuma bagasubira inyuma bagasubira Rubavu ni mu gihe kuri ubu imvura yangije ibitari bike muri aka karere ka Rubavu ndetse no muri aka karere ka Rutsiro dore ko yangije imirimo y'abaturage ndetse n'ibindi bikorwa remezo Remy Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Rubavu ni ikibazo cy'umuhanda wangiritse mu kagari ka Rwimishinyi umurenge wa Rukarara mu karere ka Kayonza ibi bikaba byarabaye nyuma y'uko wimuwe aho anyuraga ngo kuko hari rwagati mu kigo cy'ishuri nyamara aho wimuriwe ntukorwe ngo ukomeze kuba nyabagendwa ngo dore ko muri ibihe by'imvura nta kinyabiziga cyahanyura ibi bikabangamira ibikorwa birimo n'ubucuruzi bukorerwa muri aka gace aho abaturage bahera basaba ubuvugizi ngo kuko inshuro nyinshi bagaragarije iki kibazo ubuyobozi ntacyo bwagikozeho kandi kiri gukoma mu nkokora iterambere ryabo tujya ngo namwe mutuvugane mubone ko tumeze ubuse ko kwa mugane turya duhaye kuhanyura imvura yagwe ni ikibazo nyine nawe ubibona biratuvuna tukagira ko haha tukoresheje imbaraga none tukagira no kunyura mu mihanda idasobanutse nkuri wahanyura ute ntago ari indege ngo turaguruka ubwo kugira ngo tube tukanariterura naryo kugira ngo ryambuke uransa hano ryanyu namo hari ubwo ari kajugujugu ngira iranyura kirere shobora kuba bimaze nk'umwaka ngo uba umva wimuye nawe ukuntu n'imvura yaguye gutya bitwara kuriya nta kundi ubwo wa mwana muri yaguye none ni ukubikuraho nyine umuntu kura hari ya wenda asa nk'ari heza kure nk'ubwo buvugizi bakadukorera umuhanda neza n'ubundi natwe urabona twajya dukoresha nk'amagare bitworoheye tutiriwe tuvuna umuhanda wakorwa tukumira neza yifuze nta haca buri gihe ahubwo n'uwo kuza kunyaga amasambu y'abantu gusa mu kumenya niba koko abayobozi b'umurenge bashyirwa mu majwi n'aba baturage baramenye iki kibazo nyamara bakakirengagiza ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukarara Nyirabizeye Imana Immaculée yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko uyu muhanda bawimuye ariko bakaba batarawushyiramo amabuye ibi bigatuma wangirika bitewe n'imiterere y'ubutaka bwaho ngo gusa bakaba bazawutunganya mu muganda usoza uku kwezi igihe cy'imvura umuhanda wa hariya kubera itaka ryawo ukunda kunyerera ariko uri muri gahunda yo gukorwa mu bikorwa twapanze mu kwezi mu muganda w'ukwezi uku kwezi uzaba ku wa gatandatu mu nama twakoze uyu munsi nawe uri muri gahunda yo gukoraho umuganda ni umuganda ntabwo haraboneka uburyo burambye bwo kuba hashyirwamo nka
Ibibazo nk'ibi byo kudakurikirana ibikorwa remezo birimo imihanda idakoze bikunze kugaragara muri aka karere, abaturage bakaba bifata nk'uburangazi bw'amwe mu bayobozi, ngo kuko akenshi aba bayobozi baboneka ari uko baje kugira icyo batwara umuturage, icyo bo babona nko kudindizwa mu iterambere. Yifuze ntahaca buri gihe, ahubwo ni uwo kuza kunyaga amasambu y'abantu gusa, akarima kanjye ejo bundi yaragatanze kandi agatanga mu mafuta. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu karere ka Kayonza, mu ntara y'Iburasirazuba. N'abaturage batuye mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Kimihurura, mu kagari ka Kimihurura, umudugudu wa Rugarama n'uwa Rwego, bakomeza gutabaza nyuma y'uko ruhurura ituraniye n'aya mazu yabo ikomeje kugenda isatira amazu yabo, dore ko n'inzira yahuzaga iyi midugudu yombi yamaze kwangirika, kuri ubu ngubu iyi ruhurura ikaba isatira igana mu mazu batuyemo. Bagaragarije BTN TV impungenge baterwa n'iyi ruhurura. Impungenge n'iyi ruhurura ubona hano hari dudzi. Niyo mpungenge, noneho ikibazo dufite n'abana, nta mwana wahatambagira ubu ngubu. Hano mu kiminisitiri amazi yose barohereza buri munsi buri munsi. Hehe. Bakayohereza muri iki kiraro, noneho hano urabona harajenga ni ku gitaka. Cyahura n'imvura rero ugasanga ni ibibazo. Ahantu bagomba kubanza bakajya bakaza bakara, kuko ni mu bayobozi aya mazi aturuka. Noneho n'imvura urabona nayo ni ikibazo ntiri gushirayo. Ino ruhurura iri no kugenda isatira n'amazi. Kandi mu gusatira amazi nta nubwo banashyiramo n'imifuka byibuze ngo ibe yagira aho abantu banaca. Reka reka gutya imvura uzazitemba nabwo imifuka yajya igenda yika n'ubundi bikarangira n'ubundi hasenyutse. Ni ukuvuga ngo dufite abana batoye barahatambagira. N'abayobozi ibi bintu barabizi, barubatse bubaka ku muhanda wo hepfo, noneho ruguru barahihorera. Imvura uko iguye ni kuriya nyine bigenje. Ariko ni imbogamizi ku baturage kabisa. Igihe yajya abantu bajyaga bagera bakikubitamo ukabona umuntu atakaje ubuzima arapfuye, bikaba ibibazo ku baturage kabisa. Noneho abaturage bo bajya birwanaho bakajya bubaka uduke duke iparisera kugira ngo wenda inzu yawe utazatenguka, kuko hano hari amazu y'ubururu aha ngaha. Hakwiye kugira ikibazo kituruke kabisa, bimaze n'igihe kirekire ari ukuruhuka ugasanga imyanda ibintu bitasobanutse. Ni ibibazo muri make, n'ibibazo barashobora kugwamo. Hari n'abajya bagomba tuzi bajya bapfa bazirura mu gihe gitambutse kitari gitoya, ni nk'abandi bazitwara atakambye tuvuga ruhurura, kuki kuko izindi za ruhurura za Nyamirambo n'izindi n'andi wose uvuga za ruhurura, ariko iyi hano ni ikibazo kitubakwa. Bakaza bagasura bakareba bakigera bikaba ari imyaka dore uko umuhanda barubatse, ariko ubona ubuyobozi bayikora. Aba baturage batangarije BTN TV ko iki kibazo cyabo ubuyobozi bukizi, banaboneraho kubusaba ko ngo bwabakorera iyi ruhurura nk'uko leta yahakora. Twa nta bushobozi twageze aho tubwira n'abakuru na leta, tubwira abayobozi, urumva atanda buri wese afite ubushobozi. Buri kwezi n'uwajya abona iyo ngorofani y'amabuye, uwo mucanga yajya bizana, ariko byaranze. Tubwira barapimye bagize gute, nuvuga ngo baraza bagapima bigahirira gutyo. N'abayobozi b'inaha ntibindeba, kandi hano hamaje kugwamo abantu bagera muri bangahe, n'uwaguyemo umuturanyi agwamo ari mu masaha ya nimugoroba, abantu bamubona saa kumi ariko umuryango w'umuturanyi uri hano hepfo yaviriranye, ari nawe wanivanyemo, nta muntu wamukuyemo. Baraje n'ubundi barapima kugira ngo baraza n'ubundi bakore kugeza hari haruguru, baraza n'ubundi bakaduca amazi bagakora n'ubundi aho bahagaraga. Noneho ikibazo kihuse nuko buradukora n'ubundi. Ku murongo wa telefone tugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimihurura Ndanga Patrice, yatangarije BTN TV ko iyi ruhurura bayitanze mu mujyi wa Kigali iri muri ruhurura zizakorwa. Urako ziriya ruhurura zose zibangamye twazidentifiye tukazishikiriza umujyi wa Kigali, niwe ufite mu nshingano yo kwita kuri kubaka za ruhurura. Ntabwo mbizi niwe wabizi buri, ariko iziriya ruhurura zose zirazwi, ubuyobozi burazizi, bazishyikirije umujyi wa Kigali n'abatekinisiye baje kuzireba. Ubwo ndaje twabagenera ni uko bo bagomba kumenya ko ruhurura ziri muri gahunda, ziri muri ruhurura zatanzwe zigomba gukorwa. Ariko muri iki gihe cy'imvura bagomba kurinda n'abana kwegera za ruhurura, kuko amazi ashobora kuzura akaba menshi akaba yateza ibibazo agatwara nk'abo bana, even n'abantu bakuru.
uretse n'izo ruhurura n'ibi bishanga mazi agira cyo kuzurana no mu muhanda bagomba kuzajya birinda kwegera ahantu hari amazi imvura irihigwa cyane cyane kimwe. Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali.